Banyita Nadine Gasirabo Umutesi n'umunyarwandakazi uba muri Georgia Atlanta. Kubyina ni umuco wacu, ni siporo, ni ukwizihirwa, ukanabikunda, ukumva urishimye, ni ugutarama n'abantu, ugasabana n'abantu. Iyo uhuye n'abantu, umuntu wese araseka, akumva arishimye, bigufasha kuruhuka mu mubiri, bikanakuremera ibyishimo udasanzwe ugira nk'uko bisanzwe. Ushaka gusa ibyishimo useka, ariko kubyina biba biri akarusho. Iyo mbyina mba numva nishimye, mba numva ari ibintu bindimo, nkumva ndanezerewe, kuko iyo umuntu abyina araseka. Iyo utabyina useka ntabwo uba wishimye, ariko iyo ubikoze ubikunze, ni ibintu nkunda, mbikora nishimye, kandi iyo mbirimo mba numva nezerewe. Natekereje gukora izi video kugira ngo bijye bifasha abandi Banyarwanda, urubyiruko n'abakuze. Iyo wicaye muri sala ukumva indirimbo abantu baririmba gusa utabona ababyina, natekereje ko byajya bifasha abantu bashaka kumva umuco nyarwanda, no kubyina no kwizihirwa mu minsi mikuru, cyangwa bikigisha n'abana kubyina cyangwa abantu bakuru, kuko nabyo zajya mbikora nigisha abantu.